Ijambo ry'umunsi, umwihariko wa Kristo. Zo Matayo igice cya 16 kugira ngo bashe kubisobanukirwa. Igihe Yesu yabazaga abigishwa bati abantu bavuga yuko ndinde, barasubije bati bamwe bavuga yuko Yohana umubatiza, abandi Eliya, abandi Yeremiya cyangwa se umwe mu bahanuzi. Petero we yaramusubije ati ari kuri Kristo, uri umwana w'Imana nzima. Soma Matayo igice cya 16 umurongo wa 13 kugeza kwa 16. Ivuka rye yasamwe binyuze mu mwuka wera, aravuka nkuko byari byarahanuwe. Yavukiye i Betelehemu kandi abyarwa n'isugi. Nubwo amarayika bavuze ko azaza mu isi kandi agategeka ibyaremwe byose, Yesu yinjiye mu isi yacu mu buryo bworoheje kugira ngo ashobore kumenyekana nk'umukene. Afite imyaka 12 yamaze iminsi 5 aganira kandi abaza ibibazo byerekana yuko yari umuntu udasanzwe. Nubwo atarakeneye kwezwa, Yesu yasabye Yohana kumubatiza kugira ngo ashobore kugaragariza urukundo abanyabyaha. Satani yamugerageje ubudahwema iminsi igera kuri 40, ariko kandi icyo gihe cyose nta na rimwe yigeze akora icyaha. Yesu yamaganye imigenzo ishingiye ku idini yakozwe n'abantu, yashyigikiye kandi ikizwa ry'abantu atitaye ku bwene gihugu ndetse n'inkomoko yabo. Yazuye abapfuye kandi ababarira ibyaha. Yahishuye yuko Imana ishaka kugira uruhare mu mibereho y'abantu. Abana bakuru b'abafarisayo bifuzaga yuko apfa, ariko data yarinze ubuzima bwe kugeza bambwe. Abantu benshi bakana ubumana bwa Kristo bamwita umuhanuzi cyangwa se umwigisha mwiza, ariko Yesu ntabwo yigeze aba umuntu gusa. Nubwo bigoye kubyumva nk'abantu, ariko Yesu yari Imana byuzuye, akaba n'umuntu wuzuye. Ubu nibwo buryo budasanzwe data wo mu ijuru yahisemo kwerekana urukundo rwe, kandi ruzahoraho, urukundo data wo mu ijuru adukunda. Ubutumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ariyo magambo ahinnye izwi nka Nemi. Wabutekereza ko uhamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi kandi zagufasha mu buzima bwawe, zikagukomeza mu bibazo? Wumva wifuza kwiga teolojiya ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo porogaramu zitandukanye, izirimo nka pastoral studies, uburyo wakwiga kuba umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugira kandi biblical studies, iguha amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Dufite kandi Christian counseling, inama za Kristo zigufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza umutima. Kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ibi, wasura urubuga rwacu ari rwo wa#NemiBibleInstitute.com, cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp yacu ari ikimenyetso cyo guteranya 141 232 650 34. Twishimiye kuzaganira nawe ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana.